Yesu nashimwe bene data nshuti z'umusaraba udusangiye ibyiringiro byo kuboneka kwa Yesu Kristo aje gutwara itorero. Uyu ni umwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Ariko ijambo tugiye gusangira ni ijambo ritubwira uburyo ki dukeneye gushira amanga cyangwa se guhamya. Petero yaravuze ngo muhore mwiteguye iteka ryose kwatura impamvu z'ibyiringiro byacu, ngo uhore witeguye iteka ryose kwatura impamvu z'ibyiringiro byacu. Umwuka Wera niwe utuma umuntu aba umugabo. Mu mico y'Abanyarwanda hari ikintu bajya bavuga ngo abatangabuhamya, ubundi bakabita abagabo. Bavuga abagabo ntibavuze umugore, abavuze uwo bita temwe okirere. Uwo niwo bita umugabo, ni umutangabuhamya, ni umuntu wari uhibereye. Haba habaye urubanza rero, amakuru urubanza bagahamagara umuntu wari uhari bakamutangaho umugabo. Ashobora kuba ari umudamu, ashobora kuba ari umwana cyangwa ari umusore, bakavuga bati ibyo atubwira araba ari byo. Ariko no kuko bazi ko umuntu ashobora kubeshya, hari igihe bahamagara n'abandi bakaba babiri cyangwa bakaba batatu, cyangwa se ubuhamya bwe bakabanza kubwumvira mu gikari. Ibyo rero bigatuma aza kubutanga mu ruhame. Akenshi ubuhamya ibintu wabonye ugiye guhamya wayibonye wenyine, ariko ugiye kubihamya ubihamya mu mbaga y'abantu benshi. Niyo impamvu bakwita umutangabuhamya ni ukuba uri umwe, kuko ibyo biba byarabaye warabibonye bakaguhamagara guhagarara mu iteraniro ukabivuga. Niyo mpamvu Yesu yabwiye intumwa z'imisha cyabo cya mbere kibakoze intumwa, arabwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga muba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu. Ntabwo guhamya Yesu ari ukujya kuvuga ubutumwa, oya. Abangabo yabibwiye ni abagabo babanye nawe, babana na Yesu, arabigisha, arapfa, arazuka, aranazutse, arabiyereka. Arabwira ati mva rero nta bindi mbasabye, mugende muzavuga ibyo mwambonyeho gusa, muzavuga ibyo muzi. Buriya njye ntekereza nkibaza ngo ubungubu igituma umuntu adahamya ni teoloji nkeya abu afite, ni uburyo cyo atazi Imana. Imana ntabwo imigeze ntahuza Imana, nta hantu wabuze Imana ku buryo bigutera ipfunwe guhamya Imana. Nkibaza se bigenda bite? Ikibazo rero naje kukimenya bipfira mu kubura imbaraga. Ntabwo ikibazo isi ifite ari ubumenyi. Ubumenyi bwa Bibiliya, ubumenyi bwa Yesu, ubumenyi bw'amateka burazwi, abantu barabuzi. Ikibazo ni ugufata ibyo ngibyo, ibyo wemera, ibyo uvuga, ibyo uririmba, ibyo wigisha, ibyo uhanura, ukabihamya. Icyo ni cyo kintu gikomeye kuruta ibindi. Impamvu Yesu yavuze ati mugomba kuba abagabo nyabagabo ari uko mufite imbaraga z'Umwuka Wera. Mu kintu rero gikomeye cyane kandi kitagira igisimbura niyo umuntu ahawe imbaraga zo guhamya. Ubwo iyo bavuze guhamya ni uguhamya kugeza ubwo upfa, kandi wibuke ko uhamya ibyo uzi. Petero yaravuze ngo ntitubasha kwiyumanganya, bari babwiye bati mujye mwigisha mu yandi mazina izina rya Yesu murireke, murimo muvuga ngo twaramwishe, mwagiye muvuga ibindi Yesu mukamureka. Baravuga ngo ntitubasha kwiyumanganya ngo kuko ibyo twirebeye n'amaso yacu, uwo twiboneye n'amaso yacu, intoki zacu zikamukoraho, iwe duhamye. Ngo barabakubita inkoni barabarekura bagenda bishimye. Stefano we yavuze disikuru avuga Imana, avuga Yesu, kugeza ubwo bamuteye amabuye ngo abone ijuru rirakingutse, Imana igiye kumwakira ngo Yesu yicye iburyo bw'Imana Data. Ariko ishaka kuvuga ni iki? Ikibazo ntabwo kiri mu ndirimbo, ntikiri kwiga amashuri menshi abantu biga bicaye mu mashuri batava ku ntebe, ni hahandi. Ntacyo bizabamarira
kuri intumwa za Yesu zamaze imyaka itatu azigisha ako ntibyababujije kumwihakana. Abantu ro biga Bibiliya ndabashishikaza kuyiga no kuyimenya, kumenya amateka, ariko ikiruta byose kizatuma ibyo wamenye bigira akamaro ni uko uzabasha kubihamya kandi witeguye no kubizira. Reka rero mvuge ikwifurize gukomeza kugira imbaraga ziguhama ibyo wemera, ibyo wigisha, ibyo utekereza. Imana iguhere ingororano zikomeye niba ibyo bikora. Urakoze cyane. Tuzitwiteguye.